igitaramo kidasanzwe kugira ngo rukoko nakuruwa imeza kandida namahoro nakomeye turakomeye none se ko wahumagaye cyane uwakurunze n'ibitabo kuraje igitaramo hehe mu gitaramo kwa Trump ndagushaka mu mugoroba urahereye shaka yuko tuganira cyane cyane ntera gahinda bikomeye saba ni mugoroba ndazweza umwanya tora mu gutu bisa zinga sana ese mu rugo ariko ndaza twakubonana nyine pass asa ku minimwe basi wewe uransanga kubera nta telefone ufite uraza usange ku gatorero twe dutunzwe n'igisirimba gusa utunzwe n'igisirimba utunzwe n'igisirimba wewe jewe utunzwe n'igisirimba basaba hemba reka ngendeje mu gitaramo kurankereza nzo turabonana ayo masaha twavuganye sawa sawa akoze cyane sawa sawa kuko baraba yombe ariko uramo yombe wa nabwiye ngaze sizere none karaze simwe kamane namburi ibirato abantu bashize na nzuya kaba kwabayombe abayombe bazamera nka marute mashaje kuko nonda kwa no kukuma babwirije kwambuye ibirato turabizina dore tugucabaye babwirije he mu gitaro agana he uzangitse ibi ndabizi nokura muzu kambwira ngo mwabizinye ngo mwanezerewe ngo mwagize gute nakubwira ngo aho basomye ngo tubize ako buri muntu agira icyo afashwa nacyo wafashwe n'igisirimba cyonyine No, wari wagiye kubyina ijambo ntiwagiye naryumvishe basomye he kuko si mu gitabo ko nambona ufite bibiliya si mu gitabo n'iyi mbumburo yose wikoreye iyi mbumburo yose uko wananiwe gufata aho basomye basomye mu gitabo ko nakubwira hehe mbwira mbwira icyo wampa ibyatumpamagara aha banza ubukegeza niko wa ndakumva muri bibiliya ni ire jambo mbwira ririmo umanwe amajambo menshi ariko ijambo nazirikanye iravuga ngo umuntu ntatunzwe n'umutsima gusa ahubwo atunzwe n'ijambo ry'imana muri bibiliya neza ryanditswe ndahazi ndahazi niyo mbumburo yose ngo ntuhazi ibyo abayumve se ubimenya none se niyo yajenda wowe waza umbwira ngo ntiwamenya aho wasomye tuza wandi iyi yaje karamu yarashize wa tureke ibyo tubyihorere ibyo ngibyo ibyo tubyihorere ki moshwa iyi moshwa ariko urabona ni we wayihanaguje wenyine ayaye abavuye gasarane bayumbe twese nyine umva bayumbe twese gasarane abazwi kiriya urongaye nibo cyane cyane azi none se ukabona yuko bitazabatera indwara nyinshi ni muri Yesu gusa muri Yesu none se urabona muri Yesu umuntu naza afite ise ukayihanaguza n'undi akayihanaguza urabona yuko izo bigwara byose bitazabandikira ni muri Yesu kabiri kubwira uburegerege mubwira uburegeregere bwa kabiri nari ngiye kukubwira uza utangira n'akazi rimwe ukaja mu gitaramo na kabiri ukaja mu gitaramo na gatatu ukaja mu gitaramo na kane ukaja mu gitaramo na gatanu tuzi uburaho umuhuru temuza muhabura famiye ni famiye ame imihuro yose iziba muri uyu muhana ni famiye yanyu umubyara wabo n'umwishwa sawa ni na banyarumwe ni posho turwe ni poshoho kwa mukekegeraho ni poshoho tukazuwavuga habe na ni posho dufite kuja mu bukwe na uratumiwe hari ubukwe bushushe igisirimba gusa mbwiye ngo mwatumiwe n'iposho rongayi mukaba mwatumiwe mu bukwe mukavayo bwacu akaba ari n'iyi ukaja gusenga uzi ukora ryari hari ubwo none niba umbwiye ngo ntabwo uzi ukora
bubayeho gute birababaje cyane birababaje cyane cyane kandi wanasanga n'iri koti waritiriye iri koti umbwiye yo kudakora none se umuryango igihu uzabaho ko ngende inama nziza shuti yanje nzabitekerezaho uko ari ibintu byishimishije ariko gusenga no gukora kunyine wabivuze nasanze ari ibintu bimwe ati wosenga udakora ubeshejeho umuryango nsanze naratakaye niyo nagiye ngo nigusenga nta na gipande na kimwe nafashe mbona ataza nakurikiye ntaheza nk'imurenge uvuze neza ntaheza nk'imurenge